mukeye nk'ijwi ry'isake se bimeze bite? Kwishyuza amafaranga y'umutekano. Umutekano? Umutekano. No mu nda nta mutekano mfite. Umva wumve ko rwose meruka kurya ejo bundi, amafaranga yabaye Umudugudu ayiwe. wose warananiranye, dore bose barishyuye, niwe utarishyuye. Ntabwo abaniranye, ahubwo avuga ati ni bwa bukene. Ariko hano ngewe mu rugo iwanjye n'umutekano ndawufite, nta Ubu kibazo. ufite gute se kandi utari kuri lisite y'abantu batanga umutekano? Mwese hano hari umuntu ubona wenda usanze ndwana nawe cyangwa iki? Umutekano ngenda ndawufite. Icyo ntabwo aricyo kibazo. Uru rutonde rwose ni abantu bose bo mu mudugudu bose batanze amafaranga y'umutekano, kandi wowe kabiri ntabwo uratanga umutekano. Bimeze bite ubundi? Reka rero ngewe nkubwire muyobozi, ahangaha iwanjye umutekano ndawufite. Wari wumva banyibye? Wari wumva narwanye nawe cyangwa hari uwo nashwanye nawe wenda no muri uyu mudugudu? Njye nibana neza, njye kabiri bose barabizi. Kandi umaze amezi 5 utarishyura. Amezi 5 utarishyura yose ararangiye, kandi abandi bose barishyuye. Ugomba kwishyura amafaranga y'umutekano rero. Reka reka, ntayo mfite rwose. Ngiye mpamagara abankuriye kugira ngo baze bakumfashe, kuko ndabona warananiranye bihagije. Reka mbahamagare ku Oya, kagari baze wenda nawe aho ngaho waba wihuse None se cyane. wakwishyura? Nakuzana muhungu wanjye, munzanire amafaranga dore. Amafaranga y'umutekano. Muhungu wanjye, banguka banguka, yamuzaniye, dore dore, banguka witinda, arashaka kugenda. Banguka, kebuka. Hashize igihe kinini utishyura amafaranga y'isuku. Ariko Mana yanjye, sinzi wabaneje muri iki gitondo isuku, umutekano ngaho avuye aha. Wowe isuku ubwo si ubwo nkawe w'isuku, neneho hari ikimo, hari inuze, hari imyanda ubona aho iwanjye. Dore n'ibinaniye, dore aho mbitwikira ingarani ngira ndayifite. Nta mafaranga y'isuku nkuhaye. Uzi neza ko gutwika imyanda bitemewe? None se uri kunyaka amafaranga y'iki? Muri kugira ngo wenda mujye muza mu nkoroperi iwanjye munkuburire, ayo mafaranga nayiki? Itegeko ni uko ugomba kwegeranya imyanda tukaza kuyitwara. Ariko kabiri igihe Ugatanga naragowe amafaranga. pe, kabiri igihe nararushye. Yewe muhungu wanjye, mubwira yakuzanire, nta kibazo. Muhungu wanjye, wanga kumuzana amafaranga, dore nawe ndabona yanzindukiye. Yamumbi. N'ubutaha uzababwire n'abandi. Mujye mwishyura isuku n'umutekano, muzakore nk'ibyo dukoze, ntabwo ibi bintu bibaho. Ah, muzange kubyishyura barimeneremo. Bazaremenera, mujye mwishyura. Isuku ni isoko y'ubuzima kandi Kabisa. n'umutekano urakenewe. Bye bye, turabakunda. Cyane. Ase ko kitagira muri kamera wowe? Hmm? We ko kitagira muri kamera, musubiremo iki se kandi? Ah, Bakora iki? Abafite isoni. Abareba iyi video bakora iki? Bakore subscribe, share, Ngaho download byibagiwe. n'ibindi n'ibindi.